umwe uyu munsi turi kuwa gatandatu tariki 19 z'ukwezi kwa munani umwaka 2023. Tukaba twinjiye muri studio za Radio Umwe tubazaniye amakuru twakwita ko ari nka breaking news, aho nk'uko musanzwe mubizi Radio Umwe ikomeza kubakorera ubucukumbuzi, ikomeza kubakorera ubushakashatsi, aho tubashakira amakuru ku bijyanye n'umutekano mu karere, cyane cyane mu burasirazuba bwa Congo. Tumaze iminsi tubabwira ko umuntu bita James Kabarebe arimo gukora kuva hasi hejuru, arimo arakora hasi hejuru kugira ngo arebe ko yakwigarura imitima y'abanyamurenge kugira ngo baemere gufatanya n'una M23, kuko bigaragara yuko rwose mu by'ukuri bashaka kwimurira intambara no mu majyepfo ya Kivu. Ukabona ko mu by'ukuri yari muri rwa rwego kugira ngo bakore intambara yeruye kandi mu bice byose. Ukaba mwana abonye ko n'ejo bundi Sekretari Guterres wa UN nawe yavuze ati birimo biragaga ko mu 2023 igiye kwimurira ibirindiro hariya mu majyepfo muri Sud Kivu. Ese mukeka ko byavuye hehe? Ese mukeka ko ari ibiki birimo kuba? Ibi nibyo tugiye kuza tubaganiriza, tubere ku buryo ari serivisi z'Abanyamerika, cyane cyane za FBI, cyane cyane za CIA, baba bafite amakuru bavimo kwibona ibintu bitegurwa. Tumaze iminsi tubabwira ko umuntu bita Kabarebe amaze iminsi mu mishyikirano, aho hari inama zirimo kubera mu Mukamira, akaba ari bamwe mu banyamurenge ndetse n'aba M23 bagerageza kugira ngo barebe ko bazahuriza hariya. Amakuru make dufite ni uko Kabarebe anyuriye muri serivisi zimwe za ambasade z'u Rwanda, cyane cyane muri rya shami rishinzwe ubutasi muri za ambasade, murabizi ko ibyo bita National Intelligence Security Service NSS, akaba abitwa abanyamurenge, komunote z'abanyamurenge bari muri cya kintu bise ngo ni mahoro, kikaba gifite icyicaro, akaba ari community y'abanyamurenge ifite icyicaro muri Amerika, muri Canada, Iburayi, cyane cyane muri bihugu bya Scandinavie, ubwo tuba tuvuga za Suede, za Denmark, za Norvege, bakagira n'indi group iba muri Australia. Amakuru twakomeje kubona, twakomeje amakuru kandi yizewe ava mu nzego z'ubutasi za Amerika, nuko umuntu bita James Kabarebe anyuriye mwabo bantu, cyane cyane nk'abanyamurenge bari muri diaspora, muri community y'abanyamurenge mahoro, niba abandi tuvuga bashyigikiye uriya mutwe watwirwanyeho, nibo bo batanga amafaranga, bari abo muri mahoro, ari abo muri Amerika batanga amafaranga muriya mutwe watwirwaneho kugira ngo ziriya ntambara zishoboke. Barebe akaba yarifashije inzego z'ubutasi, cyane cyane aho yifashishije umuntu bita ushinzwe iperereza muri ambasade ya Singapore, akaba ari umudamu bita Ornella Kaitesi, akaba ari we wakoze ubutumire ku banyamurenge bo muri mahoro hariya muri Australia. Murabizi ko u Rwanda rutagira ambasade muri Australia, ariko uwo ambasaderi wo muri Singapore akaba ari we ukora n'ibikorwa bijyanye n'ambasade mu gihugu cya ku mugabane wa Australia. Uwo Ornella Kabarebe ukayitese ko ari we wagiye kureshya cyangwa kurekrita bamwe mu banyamurenge bari muri komunote mahoro y'abanyamurenge kugira ngo baze i Kigali. Hari undi mugabo bita Alfred Rukeribuga, akaba ari first secretary muri Suede, uwo nawe akaba ari we wifashishijwe mu gutumira bamwe mu banyamurenge ba mahoro bari mu bihugu bya Scandinavie, gutuma turavuga ibihugu bya Suede, Denmark, Norvege. Abo bose akaba ari uyu mugabo bita Alfred Rukeribuga, akaba ari sekretari wa mbere muri ambasade ya Suede. Uyu Rukeribuga akaba ari we nawe bagiye kurekrita bamwe mu banyamurenge ba mahoro muri komunote y'abanyamurenge nyine hariya muri Suede, Denmark, Norvege,
nk'uko amakuru abitugezaho akaba ari we wagiye kubarambagiza. Akaba umuntu bita Jimmy Uwizeye, akaba nawe akora ari sekreteri wa mbere muri UK mu Bwongereza, nawe akaba ari we washoboye kwegera akanorekrita bamwe mu bamahoro komunote y'abanyamurenge hariya mu Bwongereza. Tukagira umuntu bita Koloneli Raoul Bazatoka, akaba ari Rwanda Military Attaché muri USA, akaba ari we wifashishijwe mu kureshya cyangwa kurekirita bamwe mu banyamuryango ba mahoro muri Amerika ndetse na Canada. Abo bose kugira ngo bajye kwitabira ubutumire bwa James Kabarebe. Ibi ngibi tukaba twarabibonye cyane cyane ubwo bagiraga i Kanombe. Iyo bageze i Kanombe bakaba bakirwa n'umukapiteni witwa Jire Mungazi. Uyu Jire Mungazi akaba yita n'indi zina bamwita Jire Mungazi alias Kasongo. Uyu nguyu akaba ari umugogwe wavukiye hariya za Rucuro, akaba ariwe wakira abo banyamurenge bose bahawe n'amatike, bagurirwa n'amatike n'umuntu na timu ya James Kabarebe. Nkuko twabwiye ko James Kabarebe arimo kugerageza kugira ngo arebe ko ya convincing abanyamurenge, noneho bariya abanyamurenge bazamufashe gutuma uriya Koloneli Makanika uyobora iriya twirwaneho muri Sidi Kivu muri za Minembwe hariya yemereye gufatanya na ba M23 kugira ngo batangize front cyangwa batangize urugamba rwa hariya muri Sidi Kivu. Ibi ngibi turiho tukaba twakomeje kubibona ko mu by'ukuri James Kabarebe akaba afite abantu bamufasha mu kuorganiza ibyo bintu. Muri byo hakaba harimo twabyita ko ari Congo Desk muri gahunda James Kabarebe arimo gushaka kugira ngo arebe ko M23 yafatanya urugamba n'abanyamurenge bifashishije cyane uriya Koloneli Makanika. Koloneli Makanika yakomeje kwanga gufatanya nabo, yakomeje no kwanga kuvugana n'umuntu bita James Kabarebe. James Kabarebe akaba yaratumije, yarashoboye kureshya aba bari muri komunote mahoro y'abanyamurenge haba muri Amerika, Canada, Burayi, Scandinavia na Australia kugira ngo baze Kigali, noneho babaganirize batere igipindi, noneho aribo bazagerageza kureshya umuntu bita Koloneli Makanika. Murabizi ko ziriya ntambara za makanika zatwirwa nayo kugira ngo zibeho, ni ba mahoro bishakamo amafaranga aho abanyamurenge bari hose ku isi, bishakamo amafaranga bakanyuza muri iki kintu bise mahoro, ikaba ari komunote y'abanyamurenge. Uko umuntu bita Kabarebe akaba ashaka kugira ngo abakomvise yashyiremo iyo propaganda ko nimba umuntu bita Koloneli Makanika atemeye gufatanya nabo na M23, abo bagomba kuzahagarika imfashanyo zose zahabwaga bariya batwirwaneho ba makanika ba Koloneli Makanika. Uyu Kabarebe rero muri groupe yiwe barimo gukorana, akaba arimo gukorana n'umuntu bita Brigadier General Andrew Nyamvumba, nawe urimo gukodinetinga biriya bikorwa bibera bya M23 hariya muri Nord Kivu. Akabamo umuntu bita Koloneli Anakreti Karibata, murabizi ko ari we ushinzwe ibintu by'iperereza muri diviziyo ya gatatu. Hakaba harimo n'abandi bari munsi ya hariya, ariko ku kanya bakaba barimo bakora inama mu buryo bw'amagurupe. Aba banyamurenge rero bari muri mahoro bakaba baratangiye kugera i Kigali kuva mu cyumweru muri weekend y'icyumweru gishize, ariko bakaba bagenda bahura na timu za ba James Kabarebe z'abantu bake bake, ntabwo bari bakora inama karundura izahuza abanyamurenge bose bavuye Australia, Scandinavian country, aho tuba tuvuga za Denmark, za Sweden, za Norvege ndetse na Holland. Abo ntabwo bari bavuga, ntabwo bari bagerageza gukora inama ihuza abo bose hamwe kugira ngo bafate imyanzuro y'uko bagiye kwemeza umuntu bita Koloneli Makanika wa twirwaneho ko agomba gukorana na M23. Ibi byose bikaba bigaragara rero ko James Kabarebe ari we washinzwe iki gikorwa cyo kuzakubita igipindi cyangwa cyo kuzakangurira abanyamurenge ku kwemera ko bagomba gufatanya intambara n'aba bagogwe bo muri M23 abanyamasisi.
ibi bikaba ari ibintu byakomeje kwanga rero kuko makuru tugumya kugira nuko umuntu bita Colonel Makanika wa Twirwaneho n'uyu munsi wa none yakomeje kwanga kuvugana n'umuntu bita James Kabarebe ibyo bamusaba akaba atabikozwa ukabona ko banyuriye muri za ambasade z'u Rwanda barekise bamwe mu bafatanyabikorwa ba Twirwaneho ni ukuvuga bo batuma ibona amafaranga yo gukora izo ntambara batumizwa i Kigali mu ibanga rikomeye cyane kugira ngo bagire ibyo babareshyeshya noneho babafashe kubwira umuntu bita Makanika gukorana nabo ibi byose tukazimo kubikurikira hafi izo nama rero zikaba zibera mu nzu iri ijari mu nzu iri ijari bakodesheje ku muntu bita Richard Murefu uriya Richard Murefu akaba ari musaza wa Janet Kagame First Lady iyo hakaba ariho hakorera ibyo twita Defense Intelligence Mission ni hari ijari ibi byose bikaba RDF ikaba yarakodesheje umuntu bita Richard Murefu niwe wakodesheje ahantu habera ayo manama barimo barakora utunama mu tugrupu duto duto ariko gahunda ziriho nuko mu cyumweru cyiza nyuma y'ejo bazahura na delegasiyo ya M23 bigaragara ko ubwo bagiye guhuza bano banyamurenge bo muri Mahoro Mutuality ikomeretse abanyamurenge bagiye kubahuza na M23 sometime muri cyumweru tugiye gutangira ibi byose bikaba bigaragaza ko umuntu bita Kabarebe mu by'ukuri ari we washinzwe igikorwa cyo gukangurira abanyamurenge gufatanya na M23 angaka dutangiye kuvuga tuti umuntu bita Makanika na Twirwaneho ni abantu banze gukorana bari baranze gukorana na Bakabarebe ni abantu barwanya intambara zabo ariko bitandukanye na Kigali ariko ukabona ko umuntu bita Kabarebe ashaka kubafatira kuri bano bafinansa cyangwa aba bantu bashakira ubushobozi iyi Twirwaneho akaribo bona banyuriyeho za ambasade z'u Rwanda serivisi zishinzwe iperereza zikaba arizo zagiye zibanyuraho kugira ngo barekirite bazi Rwanda ngo bazajya ibyo bazabeshyeshya ariko kugeza uyu munsi wanondi umuntu bita Colonel Makanika wa Twirwaneho akaba yaratarabyemera aha ngaha niho bidutera kwibaza tuti banyarwanda banyarwandakazi banyamurenge cyane cyane nibo nshaka kubaza ibibazo byanyu murabizi intambara zatangiye za FDR ukuntu zabagendekeye uburyo babeje ko bagiye kubahesha igihugu n'ibiki byose ibibazo byaje kubamo murabizi neza ko RDF yaje no kuza kubarasa intambara bariya mwarwanye murazizi na RDF muribuka neza ubwo umuntu bita Ibambasi yabateraga murabyibuka muribuka babatwikiraho amazu muribuka barashisha indege kubera ko mwanze kuza mu Rwanda ngo bagire nk'ibyo bakoze bariya banyamasisi bagiye bakavana mu byabo ku ngufu barangiza bakabazana mu nkambi kugira ngo bazagumye kubakiniraho izo ntambara banyamurenge hari igice kinini cyane cyari cyarabyanze rwose ariko ukabona ko noneho bagiye kunyurira mu bafatanyabikorwa ba Twirwaneho bavuga ba bandi bayiha ubushobozi akaba aribo ubona ko Kagame umuntu bita Kabarebe arimo kugiye yagiye anyuramo hifashishijwe za ambasade cyane cyane serivisi zishinzwe iperereza angana niho tuvuga ngo ibi bintu niba bibaye mu inama iteganyijwe yabo abo bose bari i Kigali nubwo bagiye mu ibanga rikomeye ko tubabwiye bagiye babarekirita babakiriye i Kanombe aho inama zirimo kubera hari ijari muri Defense Intelligence Mission akaba ariho RDF ikodesha niyo bita Richard Murefu mu by'ukuri RDF yishyura Murefu Richard kandi uriya ni mushiki musaza wa Nyiramongi First Lady tukibaza tuti abanyamurenge niba bafashe icyemezo cy'uko bagiye guhatira umuntu bita Colonel Makanika wa Twirwaneho ngo fatanye yemere ko kwakira abaye mu 23 bamanuke muri side bajye gutangiza intambara mu majyepfo birumvikana ko hazavuka ikindi kibazo cyandi moko baturanye hariya n'ubundi bitari borohewe musanzwe mubizi neza ko za red tabara n'ubundi bari abarundi barimo na RDF bari bamaze iminsi bibasiye bari abanyamurenge babica nk'ibihumbi n'ibihumbi irenga 1500 zaranyazwe zinyazwe na za red tabara n'indi mitwe ya Mai Mai ikorana na Kigali ibi byose ni Kigali ikorera kugira ngo bariya abanyamurenge bazibikire
none aka kanya tukatwira tuti banyamurenge turimo turavuga aba bantu bavuga ariko hirya mu banyamurenge iki kintu kigiye kuba nta banga ririmo mwumvishije ko n'umuntu na Guterres wa UN yavuze ko bafite amakuru yuko hagiye gutangizwa imirwano muri Kivu y'Amajyepfo aho M23 igiye kumanuka ikifatanya na twirwaneho muratekereza ingaruka z'ibi bintu by'izi ntambara mugiye kuzinjiramo kandi ibi byose nk'uko atari mu nyungu zanyu murabona ikintu ukuntu RDF yagiye isponsoriza imitwe imwe n'imwe irimo za yitabara murazi nka mwabuze muraza abantu mwafushije imisozi kurarwa ntambi imihana yanyu yatwitswe na ziriya za Red Tabara n'indi mitwe ifashwa na Kigali none mukaba mugiye kwemera gufatanya na bariya bantu muri M23 ibi ni ibibazo nkeka ko mushaka gukururira none nkibaza nimumara gusinya amasezerano y'i Kigali bizagenda gute nk'ubu twese turabizi serivisi de renseignement za Amerika FBI CIA bose barabifite niyo mpamvu mwumvishije umuntu Guterres abivuga bishimangira kandi koko abo bantu bari i Kigali batangiye kumanuka muri weekend ishize kandi no iki cyumweru gitangira bazahura hari gahunda yuko bazabahuza na delegation ya M23 kugira ngo bagire ibyo bemeranya noneho bashyire igitutu kuri Colonel Makanika ko n'abatemeye gukorana nabo batazongera kumuha amafaranga ibi byose ukabona ko ari Kigali ari Kabarebe na Kagame barimo gushaka kugira ngo binjize abanyamurenge n'izi ntambara nk'izi ngizi abanyamasisi barimo akaba ari ikibazo gikomeye rero twifuje kugira ngo tubaganire kandi ducyahe abo bantu muziranye n'umuntu bita Colonel Makanika nagerageje kumuhamagara ariko ntabwo nashoboye kumufatisha kugira ngo ndaza gushaka bamwe mu bavuga ariko hirya mu banyamurenge bafite contact ye tubagezaho ibi bintu babimenye kandi bamenye ko ibi bintu bagiye kwinjiramo Kabarebe na RDF na Kagame bagiye kubashuka bagiye gutuma iriya community y'abanyamurenge izahura n'ibibazo bikomeye cyane nk'ibingibi bashyizemo abanyamasisi nta kibazo bari bafite ukabona ko intambara zabaye izindi aho ubona ko ari ukuba gahunda ihari ari ukubateranya n'andi moko kandi koko abanyamurenge bakemera gufatanya na M23 no kuvuga ko imbere y'andi moko baturanye bazaba bahabaye abanzi bazabarwanya ibi byose kandi bikaba bigiye kuza nyuma yuko turimo kubona ko RDF irimo gushaka ingufu hariya mu misozi ya za Minembwe kugira ngo barebe ko batanga imbere ziriya ngabo za SADC zigiye kuza kuko twese tubizi ko zizinjirira mu majyepfo kuko ibikoresho byinshi cyangwa ingabo nyinshi ziza mu kiyaga cya Tanganyika ibi byose bakaba bagenda babibona kugira ngo barebe ko bagira ingufu mu iriya misozi kuko nta hantu hari strategique bahafite bashobora no gukora ibitero bajya i Bujumbura kuko iyo uri hariya ureba i Bujumbura hakurya y'amazi ibi byose kwa turimo tubibona kwa yundi bikomeye rero tubwira abanyarwanda ngo ibi bintu abanyamurenge twongere tubabwire ngo ibi bintu bagiye kubinjizamo ku nshuro ya kabiri mwarabibonye uko byagenze na FDL murabyibuka ukuntu byagenze aka kanya rero mukabyinjiramo muzi n'ibyo babakoze kabaye marabeshya ngo barabishe n'ibyo barabahemukiye n'ibyo ngo bagiye kukosora ibyo batakoze nagira ngo mbamenyeshe ko kubafatanya n'aba banyamasisi ntabwo mufite amakesa amwe mwari mufite uburyo mubayeho turimo turavuga bariya banyamurenge banyarwanda bose bari Kinshasa bariya bagisaro bariya n'abaminisitiri n'abadepite n'ibiki byose abo bose nkeka ko abanyamurenge bari muri sisiteme abanyamurenge bari hose mu nzego z'igihugu ariko ibintu bagiye gukora aka gace gato cyangwa abantu bake babeshywe wenda ibi bitangaza n'ibiki byose nk'uko twabivuze aho bavuye amazina yabo turayafite ari abavuye muri Australia babaye recruté par uriya mudamu Ornella Kaitesi ushinzwe akaba ari NSS muri ambasade ya Singapore ukabona ireberera Australia tukaba tuvuga bariya bavuye muri pays Scandinave aribo ni ukuvuga bavuye muri Suede Danemark na za Norvège akaba ari uwitwa Alfredi Rukeribuga akaba ari first secretary cyangwa secretary wa mbere wa ambasade y'u Rwanda muri Suede tukaba tuvuga bavuye muri UK abanyamurenge mituwariti yo muri UK barukwiswe n'uwitwa
Jimmy Uwizeye akaba ari First Secretary wa Ambasade y'u Rwanda muri UK, aho tuvuga Koloneli Raoul Ruzatoka akaba nawe yaragerageje kugeregera bamwe mu banyamurenge bo muri Amerika na hano Canada, akaba ari we washoboye kuhitamo abamanutse aribo tugaruka tukavuga ngo kuri Congo Desk kakanya, akaba ku mutwe hariho General Kabarebe, akaba hariho Brigadier General Andrew Nyamvumba, akazaho Koloneli na Kreti Kari bata ndetse tutibagiwe n'uyu kapiteni Jules Mungazi alias Kasongo ubakira cyangwa wabakiriye ku kibuga cy'indege hari i Kanombe. Ibi byose rero mu nama amaze iminsi arimo kuba y'udutsiko duto duto y'abantu bake bake, bakaba barimo gutegurwa kuzabaho inama noneho izahuza abo bose bari kumwe bagahura na delegasiyo ya M23 kugira ngo bagire ibyo banonosora. Ese Leta y'u Rwanda na RDF ni ibiki bagiye kubemerera? Ariko ibyo byose tukaba tubona ko bagiye kongera guta mu cyobo bariya abanyamurenge, izi ntambara bakemera kuzinjiramo akazaba ari ikibazo gikomeye cyane. Ariko amakuru tukaba dufite ni uko umuntu bita Koloneli Makanika yari yaranze kuvugisha umuntu bita Kabarebe kugeza uyu munsi, ariko nibwo nimba ba Kabarebe bashoboye guhamagara abahagarariye banyamurenge mituwaliti mu bihugu byose bakaba babagejeje i Kigali ibyo babahari, yaba mu ruswa cyangwa se ibipindi babatera, bakaba bagamije kugira ngo bereke umuntu bita Makanika ko natemera bazabakupira imfashanyo y'amafaranga baboherezaga kugira ngo izo ntambara Makanika zishobore. Ariko tukaba twagumye kuvuga ngo Makanika abe umuntu w'umugabo ye kwinjira mu izi ntambara, ko kazinjiramo azaba agiye gushyirisha ikibazo umuryango w'abanyamurenge iriya komite y'abanyamurenge hariya mu misozi miremire ya za Minembwe. Ibi rero tukaba tumwe ari ibintu twakurikiranye cyane nk'uko umuntu bita Guterres wa UN yabivuze ko yemeza ko hagiye kuri izo ntambara. Mu by'ukuri ni ibi ngibi babonye, ni izi nama, ni uru rujya n'uruza rw'aba banyamurenge bo muri banyamurenge mituwaliti mahoro bari i Kigali batangiye kuhagera muri weekend ishize. Utwo tunama tugenda tuba dukoreshwa n'aba ba Kabarebe timu yiwe na Andrew Banyamvua n'aba na Kreti Karibata. Aho ibyo byose n'ibivamo bimwe na bimwe tukaba tugenda tubimenya, tuzagenda tubibagezaho kubera ko nk'uko nababwiye ni ibintu birimo gukurikiranwa na FBI na CIA, amakuru arahari kandi n'ibizavamo byose tuzagenda tubibabwira. Nk'uko bisanzwe rero ari kumwe nanjye François, nkaba nari mbazaniye amakuru kugira ngo hatazagira ikibacika, kandi nongere mbwire mwe mwese mufite amakuru mushobora kugera ku muntu bita Koloneli Makanika, ubwo cyane cyane ndibanda kuri komunite z'abanyamurenge, kumufasha no kumugira inama yo kutazemera gukorana na ba Kabarebe kubera ko ibi bintu bizashyira mu kibazo bariya abanyamurenge, cyane cyane ko umuntu bita Koloneli Makanika uyoboye iriya twirwaneho yari yaragerageje rwose yaranze gukorana na bariya bagabo ba Kigali ko nta kindi bazabakurura uretse gukurura bariya abanyamurenge ibibazo bikomeye cyane. Murakoze rero mukomeze kugira icyumweru cyiza, mwari muri kumwe nanjye François Mutuyimungu kuri Radio Ubumwe naho utaha.